Ibintu wankoreye, umpereza ikigabo kidafite gahunda kosha. Mabici, twararuye cya gihe tuvuye hariya. Twagiye se, tugeze muri korodoro, agahita ambwira, nkumva ngo ndaje, ngiye kwitaba telefone. Yagiye, nicaye ndategereza. Umva man, Betina we, ayo matiku yawe n'ubwo buntu bwawe usigaye unzana ntabwo mbikunda. Mwakire, bye. Subiza amahera abandi. Njye nta mafaranga. Subiza amahera abandi. Uri kuntesha umutwe, man, nta Mbona uri kumva. Ndenza kugenze gute? None si abatipe nasanze kwa Julius? Uzi ukuntu bameze, Betina? Ni abatipe beza, mana. Si abatipe babiri gutya b'Abarundi bari kwa Julius, harimo umutipe umwe w'iboga ryatari. Ni beza, cyakora icyo mubwiye cyo wanabagura. Betina nta Nimero nubwo rero. yakwemera maze. Ibyo ngibyo tubireke. Ibyo ni ibiki? Prudence. Njye ibyo ntabwo mbikunda. Kubera iki? Ubu nguteye inda? Njyewe urabona ndi uwo gutwita?